dutabare Uwiteka dutabarane nawe. Turabisanga mu Bacamanza ibice 5 n'umurongo wa 23. Uhawe ikaze risesuye. Yesu Kristo nashimwe cyane abaduteze amatwi mwese. Nongeye kubaha ikaze. Haleluya. Ndashimira mbere na mbere umwami w'abami, umwami Yesu Kristo, umwana w'Imana wadupfiriye ku musaraba, wamennye amaraso ye kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Yaritanze kugira ngo arihe ibyaha, arihe igiciro, arihe ikiru mu cyimbo cyacu, mu cyimbo cyawe nanjye. Niyo mpamvu namwakiriye nk'umwami n'umukiza, nkamwizera, nkamushyira mu bugingo bwanjye, akaba arimo nanjye nkaba murimo, nawe akaba ndimo. Nicyo nawe ngusabira. Niwe nzira, akaba ukuri, akaba ubugingo, niwe byose muri byose. Haleluya. Rero uyu ni umunsi Imana yaduhaye nanone kugira ngo tuyishimire. Haleluya. Kuko kubuhumeka ntabwo ari ukugira ngo ugire amatiku. Kubuhumeka si ukugira ngo ukore ibyaha disi. Kubuhumeka hari icyo Imana igushakaho. Iyo uri mu isi uhumeka hari icyo Imana ibigushakaho, ariko akenshi ntabwo abantu babizi. Nanjye ntabwo nari mbizi, ariko nagiriwe ubuntu menya ko mu by'ukuri muri iyi si turi abagenzi. Nkanjye urimo kuvugana nawe ndi mu nyongezo. Ni ukuvuga ngo ndiho ku bwa Yesu, mbereyeho Yesu, ndiho kubwe, mpumeka kubwe, mbaho kubwe, njya kubwe, nambara kubwe, ndiho ubuzima bwanjye bwose niwe. Ni inyongezo rero, kuko yankijije impfu nyinshi, sinzi umubare wazo, ubu ni nyinshi cyane, nagombye kuba ntakibukwa. Rero kubera ko ndi mu nyongezo, inyongezo ni ukuvuga ngo wagombye kuba warapfuye none uriho. Rero nyine nawe agomba kwexploita iyo nyongezo au maximum. Rero ndakwifuriza nawe kumenya niba uri mu nyongezo cyangwa niba uri mu isi ukora ibyo wishakiye. Uwo Yesu Kristo rero nkubwira niwe nzira unyuramo ikakugeza mu kuri, ari wewe jambo, bikakugeza mu bugingo buhoraho. Mbese umwana w'umuntu aramutse agize ubwenge, akenge niyo kaba gake gusa, agatekereza akavuga ngo kuri iyi si nzahamara imyaka ingahe, we akibarira. Reka nkubwire, ndetse akiha myinshi, ntiyihe mike ngo azakenya ukino. Oya, reka aka kantu tugatekerezeho none ahangaha rwose. Buri wese nampe ibitekerezo bye. Wowe ugatekereza uti nzamara imyaka, reka tuvugiriya y'igihe cya Nowa 120. Ibarire usange wumve ko ufite uburenganzira bwo kumara imyaka 120 muri iyi si. Ikindi, muri iyo myaka 120 uzamara ku isi, wihe ubuzima ushaka. Ubushize narababajije ngo nabajije buri wese ngo urashaka kumera nkandi, urashaka kuba umukire nkandi, urashaka kuba icyamamare nkandi, urashaka kureshya nandi, urashaka gusa nandi, urashaka kugira inzu nk'iyandi. Icyo gihe iyo umuntu kandi arimo kwifuza ibintu by'abandi, aba yatakaje umwimerere we, aba yatakaje uwo ari we. Ndashimira Imana ko yansobanuriye umwimerere, ikanyemeza ko ndi umwimerere, bikanjyamo cyane ndi umwimerere original. Nukuba original, ndi unique. Nta wundi Mare Esteri muzabona mu isi, nta wundi Murebwayire ngewe muzigira mubona. Nta wabayeho, nta uriho, nta nuzabaho. Nukuba niba rero ari jye jyenyine, ari jye uriho uku, uyu mwimerere wanjye ngomba kuwubaha nkawubahiriza kugeza ku rwego ntagira uwo nifuza gusa nawe, ntagira uwo nifuza gukora nk'ibye, ntagira uwo nifuza kugira nk'ibyo afite. No. Ari nayo mpamvu ibyo ngibyo bikamura ikintu cyitwa ishyari, ya mbuto mbi y'umwanzi, ya yindi yamukuye aho yari arameze neza. Yashatse ngo kureshya n'Imana, cyari ririnjira ashaka ngo kureshya nayo, gushaka kumera nk'uriya. Ari nayo mpamvu abantu barogana. Uba wagiriye ishyari, uba wagiriye ishyari. Ndabisobanura nte Mana yanjye? Ntawe nshaka gusa nawe n'ukuri. Kubera uzi impamvu
Yesu aranyuzuye akanyura, nkumva jye nawe mbese turihagije. Haleluya. Arampagije nanjye ngahaga, ndanyuzwe mu mutima wanjye, ndanyuzwe. Yesu aranyuze. Uko meze ndabimushimira, nzabimushimira ibihe byose. Dukomeze ya myaka 120, ukavuga uti ndashaka kubaho ubuzima bumeze gutya, ubuzima ushaka bwose, bwose ariko ukabubaho. Niyo wakora ibishobora kuba byakwica, tuvuge wenda gusinda cyane, gusambana cyane, kurya cyane, ibintu byose bya excès, bya bindi bishobora kwica umuntu, ntibikwice, kuko ugomba kuba imyaka 120. Ndashaka kukubaza, bizaba bikumariye iki iyo myaka 120 ishize ugapfa ukajya mu kuzimu? Uko wabayeho ubuzima ushaka mu isi, ukagenda uko wishakiye mu isi, nukuri ukarimbuka, bizaba bikumariye iki? Yifata imyaka 120, nafashe myinshi cyane. Noneho gira akenge, ndagusabira ngo ugire akenge, uyigereranye n'ubugingo guhoraho iteka. Ugahoraho iteka, uri mu mudendezo, mu munezero udashira, mu munezero udashobora gupima ngo umenye ngo ukuntu uwo munezero umeze, umunezero utagereranwa, kubana n'Imana yera, aho Imana iri akaba ari huba. Yesu ni wavuze ati bizamarira iki umuntu gutunga iby'isi byose ariko agatakaza ubugingo buhoraho? Bene data bakundwa, aka kantu tugatekereze, gira akenge gato gusa. Ndasaba umwuka muntiriza akenge gato, atekereze kuri iki kintu. Urarwanira iki? Uranganira iki? Uragirira iki ishyari abantu? Urashakira iki gutegeka abantu? Urashakira iki gukontorora abantu? Wabaye wowe urashakira iki gutesha abantu umutwe kugira ngo buzuze icyobo cyawe cyapfumutse gifite metero nyinshi, kuko wanze kugishyiramo Yesu Kristo? Nta wundi ushobora kuzuza icyobo cy'umwana w'umuntu kereka Yesu Kristo. Iyo ndimo akazimagiza, iyo akurimo akazimagiza. Ni iyihe mpamvu se wumva ubaye blessé ngo ntago umuntu ngo yagusuzuguye? So bivuze iki ibyo? Ngo umuntu ngo hari ibyo ngo yagombaga gukora ngo atakoze. Hanyuma kuki wumva umuntu yaguha konterandi? Kuki wumva wamenya ibintu by'uwundi? Kuki? Ni uburwayi ahubwo burembye. Ni ikibazo gikomeye. Ntabwo wiyubashye, ntabwo wubashye Imana yakuremye, ntiwiyubashye. Ufite ibindi ngo ukeneye no kumenya nibi, ukeneye no gupakira cya cyobo, ukeneye no gushyiramo control. Ushobora gukontorora se abantu bakagukundira? Ntabwo bashobora kugukundira. Ngo shaka kumenya ngo ibintu by'abantu bose, isi mbese aba ariyo uroha muri cya cyobo, ntiyakwirwamo. Urohamo ubugome, ntibukwirwamo. Urohamo ubusambo, ntibukwirwamo. Urohamo ishyari, ntirikwirwamo. Urohamo ibinyoma, ntibikwirwamo. Urohamo ubusambanyi, ntibukwirwamo. Urohamo ubujura, amanyanga, ntibikwirwamo. Birakomeza icyobo kigasigara. Noneho hari icyobo cyane. Yes. Inzangano ntibikwirwamo, guteranya ntibikwirwamo, ubugambanyi ntibikwirwamo. Nta cyakunyura muri ibyo, bijya muri cya cyobo kikurimo bigahoroba. Yes. Kunegurana ntibikwirwamo. Ashwe reka da, ibintu by'isi byose ubirondore, ukore list, ibyo nzi n'ibyo ntazi, ibyo uzi n'ibyo utazi, byose ubishakisha, urohe mu cyobo cyawe. Ntibyuzura. Ntabwo byuzura. Kugira abasha n'abagaragu ntibyuzura. Kumva kutegeka abantu ntibyuzura. Akada kwicira abantu kurwara nk'inda
ngo urinezeza ntibyuzura, ntabwo byuzuza cya cyobo. Icyobo ahubwo kizakomeza gicukuke cyane kugeza umunsi uzagirirwa ubuntu ugafata Yesu ukamushyira muri cya cyobo akacyuzuza. Ukumva uraruhutse, ukumva amahoro, ukumva ntabwo ukeneye kumenya ibintu by'abandi. Ese ibintu by'abandi abantu babishaka wiki kuki? Ukumva nta muntu n'umwe wumva wayobora, ahubwo wafatanya n'abandi, ahubwo wakubaha abandi. Nuzabona umuntu usuzugura abandi akavuga ngo abantu ngo abandi ntabyo, ngo nta bintu bazi, ngo abandi nta kintu bazi gukora, ni umurwayi nyine. Cya cyobo cyacukuye cyane. Buriya ngo niwe ubizi. Nuzumva umuntu uvuga ko ari we ubizi, ko ari we uzi ibi n'ibi wenyine gusa muri iyi si, ni ukuri niwe bashakiraho ibi, nta bandi babizi. Abandi bose ni chini. Icyobo kiramwishe. Yesu niwe wenyine wuzuza icyobo. Rero ako karakanyuzeho kugira ngo mbabwire ko Yesu ari we wuzuza icyobo kiri mu muntu. Ntabwo ushobora gushyiramo inzu z'amamiliyoni magana n'uwaguha amamiliyari n'amamiliyari y'amadolari. Icyobo noneho gihita gicukura cyane, kigacukura cyane. Hanyuma abagore bose abitwa ngo ni beza, bose mukaba muri kumwe bari muri iyo nzu y'amamiliyari y'amadolari, ahubwo icyobo kirushaho gucukura. Ibiyoga byose ukabinywa, byose icyobo kirushaho gucukura. Amazu yose yo mu isi ukayagura, ahubwo noneho icyobo kirushaho gucukura, kuko nta hantu bihuriye n'amahoro Yesu atanga. Ntaho bihuriye n'amaraso Yesu Kristo. Haleluya. N'amahoro Yesu Kristo atanga ntaho bihuriye. Amahoro Yesu Kristo atanga avunje ibyo byose. Agakiza atanga kavunje ibyo, karushije ibyo byose. Yes, ubuntu yatugiriye busumbye kure. Imbabazi aguha iyo wihannye zisumbye kure. Umudendeza guha iyo uri muri we, iyo ari muri wowe ukaba muri we, bisumbye kure. Uyu munsi rero nongeye kubaha ikaze. Mfite ubutumwa bwa bene data bariya barundi n'abarundi kazi. Haleluya. Nukuri reka mfate umwanya kugira ngo mbahe iby'umwuka w'Imana yabantumyeho. Yemwe ntabwo byoroshye. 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 Ntabwo byoroshye.
twoshobora twenyene kwitunganiriza ingeso kuko iyo tubigejeje bitwahira rwose. Bene data bakundwa, Yesu wewe bakundwa, barundi kazi ya igihe kigeze niko bigenda. Iby'Imana yateguye kera ku bw'abarundi n'abarundi kazi, iby'abahanuzi bavuze, iby'Imana yabatumyeho imyaka n'imyaka, ibyo mwategereje mukaba buri wese avuga ko arushe, ndarushe, amasengesho yanyu ni ndarushe, kandi nibyo murarushe. Muruhijwe n'abagombaga kubarengera, muruhijwe n'abahaye igihugu umwanzi bakajya Satani, muruhijwe n'uwo nguwo witwa ko ngo abayoboye uwo Ndayishimiye wagiye mu bafuramaso. Abafuramaso nta kindi rero, agomba gutanga amaraso. Satani bagomba kumuha amaraso, ababeshya ngo bazahamaho iteka disi, ababeshya ngo bazakundwa, ababeshya ngo bazahirwa, ababeshya ngo bazamenyekana, ababeshya ngo bazabatinya, ababeshya ariko inzara igatera mu gihugu, abanyagihugu bagasonza. Akavuga ko afite stock. Ndayishimiye wowe, ndayishimiye wa mugome we. Abarundi bishwe n'inzara ukavuga ngo ufite stock. Ubwo nibagiwe no kuzana biriya yavuze by'umurengwe. Nta kibazo. Umuperezida Satani abiba n'akenge gasanzwe kumwimerere, akavukanano kakandi gatuma urya washaka kujya kwituma ukumva ko utagomba kwituma mu myenda ukajya muri toilette. Bene ako ngako, aba bagome ntako bagira, bene ako ntako bagira. Kakenge gatuma wumva ugomba koga kuko wanduye. Bene aba ntako bagira. Satani arabahuma cyane kuko baba bamwishyiriye, baba babyemeye, bagira bababyara mu batisimu, manyara wo muri Kongo wamubyaye. Abaturage bazapfa, bazatuka Imana, bazabura ibyo kurya, ndetse n'intore z'Imana babandi bayitakira amanywa n'ijoro, inzara ibarye, babura epfo na ruguru, babura ibyo bagaburira abana, bavuma Imana. Ngwiki barundi kazi, barundi kazi. Rero ubu nje kubabwira ko muratabawe. Muratabawe. Umunyarwanda yaravuze ngo kugera kure siko gupfa. Sinzi niba namwe mufite uwo mugani. Kugera kure siko gupfa. Reka mbabwire barundi, Satani abirotoyeho, Satani abishimye hejuru, ariko buretse urebe impindura, buretse urebe amahindura, uko aho mugeze mubabazwa n'abo bashinyaguzi bo muri CNDD FDD basahuye igihugu, bakaba aho babisahuye. Ariko abantu n'abagome koko, ntabwo bashobora kubirya ngo babimare, abana babo ntibazabirya ngo babimare. Barasahuye gusa kugira ngo basonjeshe abanyagihugu, babaza abanyagihugu. Amarira y'abanyagihugu niyanezeza Satani. Iyo abanyagihugu barira, iyo abanyagihugu baboroga ko nta biryo, iby'igitoro biza nyuma, biza muri abo biza mu bahaze disi. Ibiryo by'ibanze bikabura, abantu bakabura ukuntu bahaha, bakabura icyo bahahisha.
hanyuma perezida upfuye nabi akaza akavuga ngo we ngo afite ibishyimbo, ngo afite ngo iki, ngo afite ibintu byinshi, ngo ubwo se ngo kuki bo batabifite. Imana buriya byayigeze mu matwi. Niyo mpamvu ugiye gupfa nabi, ugiye gupfa nabi. Ntabwo upfa wenyine, ntabwo upfa wenyine, urapfana nabo banyamurengwe bose ya nk'uko bisanzwe, kuko Imana ivubira ababi imvura ababi n'abeza. Nanone niba ije guhana ababi n'abeza baragendamo, ariko muri abo beza harimo umugeni wa Kristo. Barundi kazi nje kubabwira ko mutabawe rero, muratabawe. Abo tuganira bango urabongo uze koko turarushe mama, turarushe. None turasenga Imana ikatubarira ngo bizaheze, ngo iraturuhuye. Icyumweru kigashira, ukwezi kugashira, ati turarushe. Nta kwezi nta byumweru nta. Imana ije kubaruhura, Imana ije kubaruhura. Gusa dore ikintu isaba, irasaba ngo nimwitegure, nimwihane akaganya gato, iyi minsi mike mushigaje kugira ngo ibatabare, nimuyihaniremo, nimwezwe kugira ngo abataha batahe, n'abasigara basigare ari bazima. Barundi kazi, uyu nguyu wabikiye, uyu nguyu washinyaguriye, uyu nguyu ndayishimiye uvuga ngo afite stock, uyu nguyu aya magambo yo kwishima ku bene gihugu bashonje, umenya na Peter atarigeze yavuga, umenya na bajya basimburanye umenya na Buyo yatarayavuze, umenya Bagaza atarayavuze, umenya Micombero nabo atarayavuze ahari, nabo barabagome mu buryo bwabo, ariko umenya batarigeze babwira bishima hejuru ku banyagihugu bashonje. Umenya na Ndayizeye atarayavuze, ntibantunganya ntaryamira, umenya batari abo baperezida, umenya batarigeze batungura mu kanwa kabo ngo baravuga ngo murashonje. Ariko Neva ni umugome. Ariko uziko abadayimoni bavugisha umuntu ibintu koko bikomeye. Mana yanjye, oh no. Bakundwa barundi kazi, inshuti z'Imana, igihe mwazamukiye igihe mumaze komana ubwoko buriho umuhamagaro nuko mbese ni nka bene wanyu hirya iyo ngiyo aho ngaho, ubwoko burimo umuhamagaro murawurushye, mwabarundi mwe murawurushye,
murawurushye kugeza aho buri wese araryama ngo akarota ngo yabaye perezida w'u Burundi. Buri wese aragenda mu nzira ati mbaye umwami w'u Burundi, ati dore gahunda yanjye ngiyi, ubwa mbere nzabagenza gutya, ubwa kabiri dore uko ariko abarundi n'abarundi kazi Imana yanjye, satani aragoreka akagorora akongera akagoronzora akongera akagaruka, amagambo yose ashaka kubavugaho arayavuga akabishima hejuru. buri wese murarushe, ariko Imana iraje ibaruhure. Imana iraje yahageze ngo ibaruhure. Ntabwo muzongera kwibuka imiruho, abagiye gusigara, abagiye kurokoka ibi bihano bije byageze ku muryango, abari bubirokoke ntabwo muzongera kubabara, ntabwo muzanibagirwa uyu mubabaro uzaba amateka. Ushobora kuvuga uti buriya yavuze ni ukudushinyagurira, nawe ndaguhakaniye. Nta mezi nta byumweru nta minsi, nta mezi nta byumweru nta minsi, ntuzavuge ngo nkubwiye umunsi, nta mezi nta byumweru nta minsi mushigaje mugiye gutabarwa. Bigaragarire buri wese ko abarundi n'abarundikazi, ko igihugu cy'Uburundi, ko Burundi butabawe. Yes, yego, byakire nk'Imana ibivuze. Niwumve iri jwi ry'uyu muntu, nubwo waba utankunda, yego, nubwo waba ufite ibyo unyangira, yego, tu as raison rwose, tu as raison, parfaitement raison, nubwo tu ne m'acceptes pas, ariko iki niba kukubwira kigufitiye umumaro ugomba kucyumva. Cyumve, umva ngo Imana ije gutabara abarundi n'abarundikazi, kandi irabatabara ku manywa y'ihangu. Ni ukuvuga ngo isi yose igiye kureba ukuntu abarundi batabawe, kandi ntabwo muzongera kugira umuntu umeze nka Neva. Ndayishimiye, irindi ndaryibagiwe. Yes, ntabwo uyu arashoje abakabaruri. Nibyakurikiraho gatoya nabyo ntacyo biraba bivuze, hashobora kuba hari ububyumvise ibyo mvuze, ariko ndagira ngo mbamenyeshe, iri ni itangazo ku barundi n'abarundikazi. Ndakubwiye ngo niyo naba ntakujyamo, niyo waba utankunda, ibi ngibi ngubwira bigufitiye umumaro, ko Imana ije kugutabara, ije kubatabaza, izanye umutabazi, izanye ubutabazi, izanye abatabazi. Mbega umuteguro w'Imana ku barundi, mbega ukuntu Imana yabateguriye, mbega ukuntu Imana abantu bagiye kwifuza kuba abarundi. Icyo ngicyo nkubwiye disi, ntago ngushinyaguriye, oya, aho mugeze mwifuza gute ko niyo Imana yashaka ikabaha ibuye akaba ari ryo ribategeka ribayobora, ariko mukaryama mugasinzira, mukabona ibyo kurya, mukabona n'igitoro cyo gushyira mu ntoza. Koko aho mugeze ijuru rirabibutse, muratabawe. Ntabwo muri buhabwe umeze nka Neva, ntabwo muhabwe umeze nka Micombero, ntabwo muri buhabwe umeze nka Bagaza, ntimuri buhabwe umeze nka Buyoya, ntimuri buhabwe umeze nka Ndayizeye, ntimuri buhabwe umeze nka Nibantunganya, ntimuri buhabwe umeze nka Ndadaye, ntimuri buhabwe umeze nka Ntaryamira, ntimuri buhabwe, bose ndabakurikiranije, ntimuri buhabwe umeze nka Peter Nkurunziza, ntimuri buhabwe umeze nk'iki cyorezo. Uyu mugome uvuga ngo afite stoke, abarundi abitwa bene barimo kwicwa n'inzara, abana bicwa n'inzara, ababyeyi bicwa n'inzara, amabere yarasubiye mu bituza. Mugome wowe, ugomba gupfa nabi wowe rwose, kuko n'ubu nta nubwo uzihana. Wasinye, watanze ubugingo bwawe, watanze amaraso yawe, utanga n'ay'abarundi, utanga ya bose, uri norotu. Uragiye rero, usanze shobuja wakoreye, uragiye.
uragiye wowe ndayishimiye neva uragiye ntagiye ushikaje rwose umva mugahe gato umaze ukoze ibintu bibi ubaye mubi ubaye umugome cyane kuruta abakubanjirije bose imiborogo amarira imiborogo wateje ariyo azo nduru zigiye kuguherekeza kandi ntabwo uri bugende wenyine buretse urebe ukuntu utari bugende wenyine buretse ndaje ngusomera ijambo wowe na ngeri n'uwo nguwo mubyumve neza mu bitega amatwi ubwo bugome bwanyu mwebwe ntirabuheri mwebwe bagome kubera abafuramaso amaraso mwirwa mugotomera mwirenza ibikombe by'amaraso murya n'inyama z'abantu hapana Burundi we Barundi kazi mwe ni ukuri Yesu Yesu mwana w'Imana ni ukuri murarushe nibyo murarushe ariko urubanza rurasama neva yewe mwana w'umuntu we yakweretse ikizi icyo ari cyo icyo Uwiteka gushakaho ni iki ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota izabarya kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze bwanjye nakugize nteko wanze kunyumva icyo nakuruhijeho ni iki ngaho ushinga urubanza ukimpamye ko nagukuye mu mage y'intambara ngacyura abawe ngahoza ababo kuki wanyibagiwe vuba naguhaye igihugu ngukundisha amahanga n'iki nasize Rwanda we ko naguhaye igihugu cyiza ngukundisha amahanga n'iki nasize Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe mu biyaga bigari ayiwe Rwanda Burundi nawe Kongo nimukenyere mugiye kuburana Rwanda Burundi nawe Kongo nimukenyere mugiye kuburana Burundi rero mutega amatwi mwumve iby'Imana yabakoreye yewe ruzabibu rwanjye wese wakenda iki kukiwe rindi yewe Burundi we ko nagufumbiye uko bikwiriye nkakuvomerera ngutaguma ko nagukunze nkakwiyegereza ni kucya abawe bangana bapfamo Kongo we ishusho yo kwera nyamaruha kandi imbaraga zako yewe Kongo we ufite ishusho yo kwera nyamaruha kandi imbaraga zako Abarundi mwari uruzabibu rwiza Imana yavomereye kugira ngo rwere ruzabibu rw'Uwiteka barundi kazi uruzabibu rw'Uwiteka barundi kazi iravomerera
abangaba birata abo basenidede abo birata abo bariya birata birata niki Imana ko yabapimye dore ko test arizo zamaze abantu test igipimo tu baratsindwa pariya wasanga buriya Neva uyu Ndayishimiye wasanga yarashonje arasonza araturubura arafite stoke y'ibishimbo sizi ni stoke y'amasazi stoke y'ibikeri stoke reka dusome turasoma mu bami ba mbere ibice ni 14 durahera ku murongo wa mbere yumve ukuntu inzu ye igiye kumera n'abari ababyibushye n'uriya mugore wirwa ashokoje urw'intwari urya abenegihugu bashonje abana bayura b'igihugu muhagarariye uhanika imisatsi no buretse urebe uko mumera naba n'ababanjirije umva naba n'ababanjirije mutega amatwi ibi bintu mubibabwire naba n'ababanjirije ntabwo mbirondora abami ba mbere ibice 14 icyo gihe Abiya mwene Yerobowamu ararwara Yerobowamu abwira umugore wati ubwo nintuza ni Neva warwaje umwana abwira Ngerina ndakwinginze haguruka wiyoberanye yiyoberanye kuko atagenda yambaye biriya bitenge bitenga bitene muri ntuza wiyoberanye utamenyekana kuri muka Neva Ngerina haguruka gende wiyoberanye bataza kumenya ko funga mbese igitambaro iyo misatsi uyimanuri utamenyekana kuri muka Neva maze ujye ishiro niho umuhanuzi Ahiya aba wamvuzeho ko nzaba umwami w'ubu bwoko kandi mva mbese kubera ko bagiye ku mupfumu byana imitsima 10 n'udutsima n'ikibindi cy'umutsamu musange nawe azakubwira uko uyu mwana azamera umwana gusase bariye biraya biduduzi byose nabo gusase ntago ari abo gusa buretse nuko mukarega muri abagome ubu Imana byose yarabibitsira bibika ngo ibyo bikora ikakwihorere irunda yazabivanayo byose buretse nuko muka Yerobowamu abigenza atyo nuko Ngerina arahaguruka ajya yongiyo kwa Ahiya ariko Ahiya yarashaje atakibona kuko amaso ye yarahomye ahomishijwe n'ubusaza umva se Uwiteka abwira Ahiya ati dore muka Neva aje kukubaza iby'umwana w'urwaye ndakubwira ibyo uza kumubwira namara kwinjira aha haleluya ariyoberanya yihindura undi mugore nuko Ahiya yumva ibirenge bye akinjira mu muryango aravuga ati yewe muka Neva we injira niki gitumye wihindura undi mugore ese muriyoberanya murahungira he muragana he murahungira kibibe ayiwe nta nubwo muri bumenye ikibakubise wa mugani wa undi uriya witabye ntuza niki gitumye wihindura undi mugore utakigendera kuri tapi ruje ingendo zose uzijyamo utakidodesha ibintu bitana meze na neza umva ngutumweho amagambo akomeye Ngerina we Ngerina yitwa nirindi genda ryibagiwe nta kibazo murarishyiraho genda ubwire Neva Ndayishimiye uti umva uko Uwiteka Imana y'Abarundi n'Abarundi kazivuze ngo yagukuye muri rubanda murya ibintu ntazi byari byo muri mu mashyamba ngo mushaka ngo gukosora igihugu ngo muri abarakare bo muri 72 simbizi iyo 72 nakangaye yagukuye iriya hose irakogiza ikugira koko perezida w'u Burundi koko ikugira perezida w'u Burundi ariko ntiwayibereye
nk'umugaragu wayo Dawidi ntabwo wigeze witondera amategeko yayo akayikurikirana ngo yikurikirane amategeko yumvire ukora ibishimwa imbere yayo, ahubwo ukora ibyaha. Tegeka amatwi Neva, ndayishimiye we. Ukora ibyaha kurusha abakubanjirije bose. Ujya mu bafaraso Neva we, uragenda wihimbira izindi mana z'ibishushanyo bibajwe n'ibiyagijwe, nawe bakwandika icyo kidayimoni wambaye mu ijosi cy'abafaramaso ugendana ngo bagutinye n'aka kazimu ugendana mu kwaha. Urandakaza, uranyimura, unshyira inyuma. Nuko rero nicyo kizatuma nteza inzu ya Neva ibyago, nkamara umuhungu wese kuri Neva, uw'imbata n'umudendezo mu nzu kwa Neva no mu babafatanije bose. Ngaheha inzu ya Neva nk'uko umuntu aheha amabyi akayamaraho, azayiha n'inzu yabo ngabo bose mufatanije. Uwiteka agiye kubaheha nk'uko umuntu aheha amabyi. Nimukajya muvuga ngo ni jyewe, ngo ibyo ni ngo ariko aratukana emwe. Amabyi dore ari muri Bibiliya hano. Umuntu wa Neva wese uzagwa mu mudugudu azaribwa n'imbwa, uzagwa ku gasozi azaribwa n'inkongoro, kuko Uwiteka ari ubivuze. Neva wabaye umugome, Barundi barashonje ukabajya imbere. Ibitoro birabuze, mwaguze imodoka ya miliyoni, ubwo si ibitoro bibuze bute? Ewe njye mfite stock, ngo murashonje. Mushonje iki? Uguzi ko uri ntuza wa mugani uri kuboko kw'iburyo kwa shitani. Nuko ngeri nawe haguruka witahire. Icyakora uzaba ushinga ibirenge ku marembo umwana apfe, bazamuririra. Ariko uwo ni we Neva wenyine uzahambwa mu mva, kuko ari we wenyine wo mu nzu ya Neva wabonetsweho ibyiza bimwe imbere y'Uwiteka Imana ya Isirayeli. Umwana wawe umwe niwe ushobora guhambwa, kuko hari afite umutima utameze nk'uwawe cyangwa n'uwa nyina. N'uwa nyina Ngerina. 14. Kandi Uwiteka azihagurukiriza umwami muri Isirayeli, oyoyo, ari we uzarimbura inzu ya Yerobowamu uwo munsi. Mbese hari ubundi? Umva Barundi kazi, wowe rata, wowe utagiye amatwi rata, wowe ugiye no gutabarwa ukazakorera n'Imana cyane uyishima. Umva iri jambo, uritega amatwi, uri nyunyuze, uri minine, uryinjize mu mutima wawe, niryo rigiye kuba kandi ryasohoye. Umva 15. Oya 14. Kandi Uwiteka azihagurukiriza umwami muri Isirayeli, umwami mu Barundi. Uwiteka yahagurukije umwami mu Barundi, ari we uzarimbura inzu ya Yerobowamu uwo munsi. Mbese hari ubundi? Murundi kazi, mwana w'Imana we, icyo ndimo kuvuga uracyumva? Mbese hari ubundi? Ubu ntibyasohoye? Ndavugana n'umurundi cyangwa n'umurundi kazi wenda umwe gusa, kugira ngo nibura Imana imuzamurire kwizera yumve ko byasohoye. Mbese hari ubundi? Ubu ntibyasohoye? Kuko Uwiteka azakubita Abarundi abe nk'urufinzo runyegera mu mazi, akarandura Abarundi muri iki gihugu cyiza yahaye basekuruza abatatanirije hakurya y'uruzi, kuko mwiremeye Asherimu, iyo niyo Neva asenga, mukarakaza Uwiteka, kandi azabahana bahoye ibyaha. Ibyaha bya Neva disi yakoze, yagiye gutanga Abarundi n'Abarundi kazi, nawe yatanze ubugingo bwe n'ubwangerina
umenya na biriya byana disi bibyibushye na byarabitanze n'ibyo yoheje abisirayeli ngo bacumure dore amavuta amumanukaho ni ikizira ku Uwiteka. Nuko Ngerina arahaguruka aragenda asubira i Bujumbura cyangwa Gitega. Ageze ku muryango w'inzu umwana arapfa, nuko baramuhamba. Abisirayeli abarundi ngo baramuririra nk'uko Uwiteka yari yarabivugiye mu kanwa k'umugaragu we Ahiya w'umuhanuzi. Nimwakire ibibatumweho kandi bibakomeza. Ariko dusubire mu murongo wa 14. Barundi kazi ye baba we ayiwe yo Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe mu biyaga bigari. Ayiwe Rwanda Burundi nawe Kongo nimukenyere mugiye kuburana. Esaho murumva ye Rwanda Burundi nawe Kongo nimukenyere mugiye kuburana. Rwanda Burundi nawe Kongo nimukenyere mugiye kuburana. Urubanza ruhereye mu nzu y'Imana, abo hanze bo bizacurikire. Niba amashami kavukire yarahwanyuwe, ingurukira bizacurikire. Ese kwitaba bari Abisirayeli, muze duhunge Imana yihungiraho. Niduhunge muze duhungire muri Yesu, Imana yihungiraho. Duhunge tuve mu byaha. Niduhunge muze duhunge Imana yihungiraho. Uhunga Imana yihungiraho. Ariko uyu mwana nawe uhunga Imana ayihungiraho. Nyine niyo buhungiro, iyo uhunga ugomba kuyihungiraho. Dusubiye mu murongo wa 14. Ye baba we. Kandi Uwiteka azihagurukiriza umwami mu Barundi niwe uzarimbura inzu ya Neva uwo munsi. Ariko ndavugana n'umurundi kazi kandi hari abantu ndimo kuvugana nabo. Mbese hari ubundi, ariko aka kabazo kakwinjiye neza. Umva rero, ubu ntibyasohoye ko Uwiteka yabahagurukirije umwami. Yabahagurukirije umwami utandukanye kure, mbese no opposite, ngo diametralement oppose. Yabahagurukirije umwami yiteguriye, yikoreye, yicuriye, yigeragereje uko ashaka, yihereye gahunda y'uko bizagenda. Uwiteka yabahagurukirije umwami. Ubu ntibisohoye, ntimugiye kubibona. Barundi kazi, ntimugiye kubirebesha amaso. Ubu ntimwatabawe, ubu ntimugiye gutabarwa, ubu ntibyasohoye, ubu ntimutabawe, muratabawe. Kugera kure siko gupfa, mwatabawe n'abatabazi bateguwe n'Uwiteka kugira ngo abakoreshe babatabare. Yabahagurukirije umwami umeze nk'uko ashaka, kuko nuko yamukoze mama we. Nuko yamugize. Yemwe ubu ntibisohoye se, ntibigiye gusohora mu maso yanyu. Barundi kazi,
tugiye gusenga. Byari ibyo kugira ngo Neva abwirwe ko nta gihe, nta mezi, nta byumweru, nta minsi. Yego? Aha. Ya? Mwabyumvise? Ariko mushonje, mubabaye, mushonje muhishiwe, abihana, abejejwe, mushonje muhishiwe. Abakiranukira Imana, mushonje muhishiwe. Abadafite amaraso ku ntoki, mushonje muhishiwe. Abadafite ishyari mu mitima, mushonje muhishiwe. Abatari abagambanyi, mushonje muhishiwe. Abadafite amarira y'imfubyi n'abapfakazi abariraho umunsi ku munsi, mushonje muhishiwe. Mwebwe mushonje muhishiwe. Ubu ntibyasohoye, niko ijambo ribabwiye. Ubu ntibyasohoye se. Uwiteka yihagurukirije umwami mu Barundi, niwe uzarimbura inzu ya Neva n'inkozi z'ibibi zose. Niwe uje kubirimbura byose, ibiteza umwaka ku gihugu byose, iby'ibiti n'amabuye byose, iby'abapfumu n'abapfumukazi byose, iby'abicanye bamena amaraso atariho urubanza byose. Niwe uje gukira ibintu mu buryo, niwe uje gutunganya ibintu. Uragira ngo hari imikino ihari? Mbese hari ubundi? Uyu murongo wa 14 wo mu bice 14 wo mu bambi ba mbere, murundi kazi ubike mu nda yawe. Kandi Uwiteka yihagurukirije umwami mu Burundi, ari we uzarimbura inzu ya Neva uwo munsi. Mbese hari ubundi? Ubu ntibyasohoye? Aho ngaho nicyo gisubizo cyanyu barundi kazi. Mwitegure gutabarwa. Yes. Mwitegure ibintu bitari impinduka. No. Mushobora no kuba mufite ubwoba muti nawe azaza. Ibyo niba ubitekereje ubitokeshe nka dayimoni, nta bizaba, nta nibizongera gutekerezwa mu mitima y'abantu. Kuko umuteguro w'Uwiteka nukumeze. Niyo mpamvu ntagira abantu mwongera kwemera ko babakina ku mitima yanyu. Dare gahunda, ubwo rero rwose Imana yarambwiye ngo ndi umwami ndaje 1 2 3, ubwo rero mugomba kunyumvira. Ariko ibyo ni ibiki? Uwo ni uwa mbere, undi nawe akaza bamaze kuba nka 10 na bangahe? Kandi ubwo ababibwiye ngo bakumva nibyo. Ngo iki? Gahunda y'Imana, umuteguro w'Uwiteka koko. Umuntu awufite, umuntu afite iby'Imana yavuganye nawe, yamera nk'abangaba birirwa bababwira ngo n'abamikazi. Ufite ibanga ry'Imana amera gutyo. Ngaho nimugira akenge. Nubwo mushonje nta kibazo, mugiye guhaga, mugiye kurya muhage. Mwatanga, mugiye gutangara. Abihana abakira Yesu umwami n'umucunguzi kugira ngo muzaramire mu gihugu, mwigire hino. Ntabwo nkubwiye amadini agiye kurimbukana na Neva. Amadini agiye kurimbukana na Neva, ubufaramaso bugiye kurimbukana na Neva, ubupfumu burimbukane na Neva, nabanda kugarika abo ngabo ntabwo amazina yabo ntagaje nonaha. Nabo ngabo bose bafatanije kwiba no kwicana, abo bafatanije gutuma abarundi n'abarundi kazi basonza. Ikintu cyitwa inzara, ugasonzesha abana, mugasonjesha umuryango. Kubera perezida wagiye kubatanga kwa shitani. No mu Rwanda nuko urubyiruko rwose ngo ruriya rurimo rurabyinira ikipupi. Kadusenge. Abashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umucunguzi, mwigire hino barundi kazi.
abandi muba mwaguye ngo kubera ngo ibigeragezo kwihangana kutageze ku rugero rwako, namwe mwigire hino mugaruke musubire mwashubijwe none umugisha uze usange wowe umuvumo uracyakuriho. Nkubwiye akantu kandi nkubwiye akantu cyangwa ntako nkubwiye, umugisha waje, Uwiteka yabaturanirije umwami, reka yabaturanirije umwami yamuzanye. Apana ntago ameze nk'ibyo nk'abo bibishushanyo. Ngo iki cyarateguwe nyine. None se uragira ngo biroroshye kugira ngo aze mu gihugu cyabayemo cyategetswemo n'aba bandi narondoye kugeza kuri finale neva. Ndayihemuje, ndayangije, ndayisuzuguje, ndayimotse ntakimbwiye, ndayijujubije ndetse ndayihakanye. Koko rwose tugasenga, tukongera tugasenga, tugasaba Data mushobora byose, mushobora byose wavuye kwa shitani. Cyabuze dusenge n'ubundi mu masengesho yo kujya muri gakondo, gutaha muri gakondo. Yego mushonje muhishiwe barundi kazi, ni ukuri kandi Imana yabagiriye neza. Imana yabateguriye umuteguro mwiza cyane. Haleluya, mwiza. Ariko gahunda y'Imana kuri mwe ni nziza pe. Abo ngabo bitunganije, abo bategereje gutabarwa, igihe cyanyu cyo gutabarwa cyageze. Ubu ntibyasohoye, niko ijambo ryakubajije wowe ushidikanya umeze nka Thomas we cyangwa Thomasiyene. Ubu ntibyasohoye koko, singibyo ku muryango, singibyo birabatunguye. Uri hehe wowe shaka kwihana? Yewe mwana w'umuntu we, wowe ushaka kwihana uri he? Uri he wowe? Kwakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Mwigire hino dusenge. Ariko ubu ntibyasohoye koko, nyamara byasohoye. Wowe utari wakizwa, ntumbwire ibyo by'amadini yanyu, nayo ni nka ndayisuzuguye yo nguyo, uyu ndayimwaje, nayo iraje ikugezeyo, ntuzongera kwibuka ukundi. Isendede FDD ijye gusibama, ijye kuzimu burundu. Subira muri aya magambo uvuga uti: Mwami Imana, numvise ijambo ryawe, ndihannye, mbabarira ibyaha byanjye byose, ibyo nzi n'ibyo ntazi, n'ibyo nibuka n'ibyo ntibuka. Nakiriye Yesu Kristo umwana wawe mu bugingo bwanjye, ndizera ko yamfiriye ku musaraba, ndizera ko yameneye amaraso, ayo maraso nanyize ibyaha, gukiranirwa n'ibicumuro. Amaraso ya Yesu Kristo nanyize, nige yamenewe, nyandukura mu gitabo cy'urupfu, nyandika mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze kumbabariye ibyaha byose, kandi nkaba mbaye umwana wawe kuva ubu, kandi ukaba uzandinda intambara yageze ku muryango, ukaba uri buyindindiremo. Nzagukorera mwana, nzagukorera
nzaguhesha icyubahiro. Mwuka wera, ndakwakiriye ngo umfashe, unyobore, undere, ngeze ku kigero gikwiriye. Ndongeye ndagusezeranije Mana, ngushimira ko umpaye agakiza ku buntu. Ngusezeranije ko nzagukorera mu gihe cy'ikanguro cyageze. Urakoze Mana, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Urakoze Mana yanjye, Mana y'abangaba bamaze kwakira agakiza. Ndabakweretse, ndabashinganishije mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mwuka wera, ngaba ubakize amadini, ubakize ibyonnyi, ubarinde umwanzi. Abangaba bagusezeranije ko bazagukorera. Haleluya. Kandi barakenewe, ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake. Urakoze kubabonye kandi ubanditse mu gitabo cy'ubugingo. Cyubahiro ni cyawe Data, ndagushimiye mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. None mwebwe mw'abanyamadini, mwebwe mufite n'amazina mwitwa mwebwe, nta numwe ushobora kuza ngo avuga ati mwami ndagarutse, Mana ndagarutse. Ikindi mwumve iki kintu. Uri mu ishyaka iryo ari ryo ryose, uri muri CNDD FDD, uwo ari we wese, n'ubushize narabibabwiye ngo ariho telekomande iramukurikirana remote. Donc ariho telekomande y'urupfu. Uri mu ishyaka CNDD, iryo niryo mvuze kuko niryo kirimbuzi riri hariya. N'ayandi yose kirazira ko uku gutabarwa kuje kwageze ku muryango kugusanga mu ishyaka. Ni kugusanga muri CNDD, urajyana na CNDD. Ni kugusanga muri yayandi yose mu yarondore, urajyana nayo. Iki kintu ni mucyumve neza. Gutabarwa kwaje ngo ubu ntibyasohoye, siko tumaze kubwirwa ko byasohoye. Uku gutabarwa kuje gutabara abarundi. Ni kugusanga, uku gutabara ni kugusanga muri CNDD, urajyana na CNDD. Ni kugusanga wogeza ndayihemukiye, ariwe wiswe ndayishimiye, murajyana. Va iyambure ibyo byose bikwicisha, wambare Kristo Yesu nk'umwambaro. Ugira ikimenyetso kikuranga, apana biriya bitenge byavuye kuzimu bya CNDD, ahubwo ugira ikimenyetso cy'amaraso Yesu Kristo. Marayika w'urupfu agiye guhita mu Burundi. Ejo bundi buriya bukurikiyeho ashobora guhita mu Burundi. Nasanga wambaye umwambaro wa CNDD araguhitana. Wipronana bya bindi byose ntago nzi bindi. Marayika w'urupfu nasanga wambaye umwambaro w'ishyaka iryo ari ryo ryose araguhitana, kuko niyo konsinye yahawe. Ariko nagusanga nta cyasha kikuriho, nta cyaha, utari wo gutaha, uzasigara kugira ngo uzakorera Imana. Ndabibabwiye kuko gutabarwa kwageze ku muryango. Hari abatabarwa, hari n'abari buzire uko basanzwe bameze, uko ubutabazi busanze bameze. Niba bari mu mashyaka, niba bari mu byaha bindi runaka, ni akazi kanyu. Dore ndababuriye, ntabwo ari amezi, si ibyumweru, si iminsi. Itegure gutabarwa kuko ubutabazi bwaje. Wowe wahoze mu madeni, mwebwe pastori, mwebwe muvumisha n'igihugu rega, muri hehe? Tugiye gukora isengesho kugira ngo ntabwo hashobora kubura n'umwe urokoka. Wiyambura ibyo by'ipastori n'ibicyaka n'ibiki akavuga akagarukira Yesu. Erega Yesu akeneye abakoze. Data ndakwereka uyu nguyu
ndakwereka uyu nguyu uciye bugufi wikunze agakunda be kandi agasaba imbabazi Yesu kuko yamuhemukiye. Ndamukweretse, ndakwereka uyu mutima upfukamye, uyu upfukamishije amavi y'umutima. Haleluya. Umurebe mwami, umwiteho, umubabarire, umubabarire. Uyu wiyambuye senidede, umubabarire, umubabarire. N'uyu wiyambuye pronana y'amasaka, yiyambuye, ubababarire, ubarebe neza, ubarinde. N'abangaba bose bihannye ibyaha. Uwihannye ibyaha ahita aba umukunzi wawe iteka. Icyo upfa n'umwana w'umuntu ni ukutihana. Iyo umwana w'umuntu atihannye aba ari umwanzi wawe. Abatarihana bose baba ari abanzi bawe bategereje ubuntu. Ariko ababi cyane ni abakiriye ubwo buntu bakabukerensa. Bagiye kubanana nawe. Marayika w'urupfu naza ntabwo azabahitaho. Barundi kazi, nimumenye ngo igihe cyanyu cyo gutabarwa cyageze. Umva uko ijambo rivuze, umva uko ijambo rivuze ngo ubu ntibyasohoye. Ariko uyu murongo wa 14 w'ibice 14 by'abami ba mbere, abarundi n'abarundi kazi, mwebwe muzi aka kabanga, mwebwe mufite akenge. Uyu murongo dore abami ba mbere bice 14 uyu murongo wa 14, yabahagurukirije umwami mu Barundi, niwe uzarimbura inzu ya Yerobowamu uwo munsi. Mbese hari ubundi buriya bizategereza niko wibwira? Ubu ntibyasohoye, ubu ntibyasohoye koko, ubu ntibyasohoye. Ubutumwa bwari ubwo, turi kumwe. Reka nze nsenge. Hari n'abandi bakeneye gusengerwa. Imana nyir'imbabazi turebe neza. Komeza uturebe neza data Uwiteka Nyiringabo, komeza uturebe neza, komezanya natwe. Mwuka wera komezanya natwe. Ndakwereka ibigiye kubera mu Burundi, ndabikozaho imitwe y'intoki, ndabikozaho imitwe y'intoki. Marayika w'urupfu arahari rwose, arahari ku mpande enye zose, arahari sud, nord, est, west, arahari hashinze ibirindiro. Yego, kuko ingabo z'Uwiteka nazo zirimo zirareba neza. Abagomba gutabarwa mwa. Abasuzuguye Imana nabo bagomba guhona. Abantu mwitegure, mukomere imitima, dukomere imitima, reka imitima yacu ikomere, kuko Imana igiye guhana icyaha. Yesu we, uri n'ibiki? Imana imanuwe no guhana icyaha. Icyaha abarundi benshi bimitse. Icyaha abayoboke ba CNDD-FDD bimitse. Icyaha imbonerakure zimitse. Imana imanuwe no guhana icyaha. Nihana icyaha se, icyaha uragifata? Ntabwo gifatika. Ni ukuvuga ngo uwo kirimo uwo nguwo, uwo kigaragaraho uwo nguwo, niwe ugiye guhanwa. Ahasigaye mutegereze gutabarwa mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ahasigaye mutegereze gutabarwa, mutegereze ubutabazi, mutegereze ubutabazi, mutegereze. Yesu we, shimwa n'ukuri, shimwa Yesu, shimwa ko ubu byasohoye. Reka ntagahora gahanze, reka turebe ba bami barenga 15
uko biri bugende. Reka turebe ariko Imana nayo irahari ngiriye. None se ntabwo ushobora kuyibwira ngo kora ibi ngo kubera ko ngo simbizi. Reka da uwo ninde ucokoje rurema ukomeje kumwicira abana atazi ko tubereye maso, ninde ukomeje kumucokoza, ninde ukomeje kumucokoza. Narosubira mbiwe cyane, kurambiwe agasuzuguro kabamwe bisumbukuruza, bashaka kukugamburuza. Narose wemeye ziragenda, ziratera zirasiriba, zasiga n'uwa kirazira. Mehema nabigenze bite, uwo ninde ucokoje rurema. Bana tabakundwa barundi kazi, nukuri ndumva ari gikoretse kandi mwumvise ko mwatabawe. Mwatabawe.